abanyarwandakazi ndongeye ndabasuhuje mukomere nje hano kugira ngo negure ibyabaye muri no minsi kuri ku kiganiro cy'uwitwa Mwemayire ya Mwemayire nabirakureba aho umuministre d'eta muri guverinoma y'umuhongero asa n'uwibagiwe inshingano ashinzwe n'urwego arimo aza akishyira hasi cyane agakora ibintu tutamukekeragaho kandi tuzi ko ari umuntu unyuze mu gaciro ushyira mu gaciro nyirayo yazanaho ibi byose rero ni umugabo witwa Makanzu kapiteni Makanzu umusirikare w'inkotanyi waranzwe no kwica abahutu benshi nk'uko abyivugira ariko akaba yaraje hanze afite mission atahishuye yo gushaka kudurumbanya impunzi z'abanyarwanda aho ziri hose aziteranya azikomanye imitwe noneho agashaka ahubwo noneho kuzitungira agatoki abadiyemayi baje kuziga no kuzica ubwo rero Mwemayire nka Ministre d'Etat ubundi guverinoma mu buhungiro mu mpaka zagiye ku kiganiro cye yari yanyumaga ubwe yibagiwe inshingano ashinzwe nk'umuminisitiri ndabivuga nkurikije uko mbizi kera iyo batanga ubupadiri bangura umusasaridoti iteka na minisitiri rero hari titire ugira ugahora uyambaye n'iyo waba utakiyifite ndavuga nka minisita nkavuga yabaye mwiza nkaho uzibagiwe ko wabaye minisita kandi bazabikubahira yaba ambasaderi bazahora kwita ambasaderi kandi bazabikubahira ubwo rero minisitiri kugira ngo yifatanye n'umuntu wakoze ibyaha abyiyemerera ahubwo kugira ngo amwiyame yahisemo kumuburanira ndetse asa no gusa nk'aho abigabanyije abitesha agaciro avuga ngo yaribagiwe kandi umuntu bigaragara ko yasabitswe n'urwango yasabitswe n'ivanguramoko aho yita abantu amazina nyandagazi rimwe ngo ni impunyu ubundi ngo ni ibikuri ngo abahutu ni ibikuri abahutu ni impunyu ubundi ati ndetse ati niwe washaka aho muri ndahazi kwica ntabwo byananira yakuha Ministre Mwemayire kugira ngo ubwire rwose ko ngiye kubwanye ku giti cyanjye ubundi nzi ko rwose uri umuntu ushyize mu gaciro nzi ko witandukanyije n'ikibazo cy'amoko nubwo wababaye bwose ariko wavugaga abantu benshi tugagukunda kandi ukatunyura ariko ejo bundi wakoze amakosa akomeye ntabwo nkubwire neza ntabwo Makanzu tumwangira ubututsi bwe ntabwo Makanzu aza akegera abahutu bakamwakira ntabwo ari we ko hari umututsi ariko Makanzu abantu benshi bamwishyaho bageze ngo ni wa muntu kuko uje avugisha ukuri avuga ati nje kwirega nje gusaba imbabazi aho nagiriye nabi hasigaye duhindure ipaje dukomeze turebe imbere ariko ahubwo yaraje aje kubarimbura aje kubateranya ati n'ukuri bya nk'uwo ushobora kubibona mutanyuzeho mugomba kumpa miliyoni y'amashiringi kugira ngo mubibone ati ndi hamwe na jenerali runaka rero nsubiramo ese Makanzu nkwibarize uri impunzi cyangwa uri diyemayi uri maneko ikibazo gisubize Mwemayire nawe rero wananiwe kurenga ikibazo cy'ubwoko udefanda Makanzu kubera ko ari umututsi aho wavuze uti ngomba kujya kumurwanaho nanjye ejo batazangira nkawe none se Mwemayire uremeza ko ibyo watubwiye ko warenganye ko twabyemeye aho none ntiwabonaho hari ibyo waduhishe wakoze utaragera hanze ukavuga uti umunsi wamvumbuye nanjye bizangaruka ikindi iyo uri minisitiri iyo ufite inshingano z'umurimo wo mu ruhame wa leta
ubukorera abanyarwanda bose ntabwo ukorera ku amoko ubwoko bwawe cyangwa ubundi cyangwa akarere uvukamo icyo ni cyo abanyarwanda batari bumva yari perezida ntabwo ari perezida w'akarere yari ministre ni ministre w'igihugu cyose ibyo ni byo bintu byakokamye abanyarwanda ndabasabye ibintu ugerageze kubyivanamo ibibazo by'amoko ibibazo by'uturere igihe cyose tuzimiriza imbere dushyira ibyo bibazo imbere aho tuzagera tuzakomye tumarane tubirage n'ubuvivi n'ubuvivure bwacu ariko murabona aho bitugejeje niyo muzi kureba imbere ibyo bintu n'umubyivanemo ministre rero njye mbona nkurikije uko witwaye nuko abantu bakubonye nuko watubabaje nuko watumye tugutera icyizere mbona utari gifite ubudahangarwa bwo kuguma muri uwo mwanya wa ministre niyo mpamvu nsaba uwagushyizeho nyakubahwa padiri Nahimana ufite ububasha bwo gushyiraho ministre akanabakuraho ko yagusaba kwegura ukegura ku mirimo ushinzwe kuko utakishoboye kuko werekanye guhuzagurika werekana ko utazi gucisha mu gaciro ministre ujya guterana amagambo n'abayoboye ntabwo rwose biragayitse ntabwo ari ibintu bihesha guverinoma ya Nahimana agaciro yakwa perezida Nahimana uyu mu ministre ndabona iyo guverinoma yanyu yarayisize icyondo kandi icyondo niwe utihutira kugihanagura vuba gishobora no kwanduza guverinoma yose muri guverinoma yanyu harimo abaminisitiri banyuze bashyize mu gaciro harimo abaminisitiri batajya mu by'ubwoko harimo abaminisitiri batajya mu by'uturere aho ni bazima rwose ariko igihe habonetse mu cyangwa babiri bashobora gutanga isura mbi iyo guverinoma yanyu wowe nka perezida w'iyo guverinoma uguma guhita ufata icyemezo cyo kugira ngo guverinoma yawe igumane kredibilite kugira ngo abantu batayitere icyizere naho ibintu nk'ibi nubireka bigahita abaturage batere icyizere mu mayiri nawe ukamugumisha muri guverinoma iyo guverinoma yawe nayo bazahita bazagira ngo bayitere icyizere ikindi baca umugani mu kinyarwanda ngo ujya kwica ubukombara bwa gaza sinkubije kubona abanyarwanda bose ariko dufite impungenge iyo tubona umuntu nk'uyu nguyu makanzu w'umwicanyi wamunogoje wishyize hejuru ari we uriho kwamamaza kandi tuzi ko tumaze kureba n'ibyo avuga tuzi ko atabifite ku mutima twibaza ahawe hazaza hejuru iyo tubona umuntu nka Robert w'inkotanyi nawe wishe abantu agacurura yiha kuguhimbira indirimbo ngo arakwamamaza birabe ibyo ntibe amaraso ariko kugira ngo uvane abanyarwanda mu rujijo wari ukwiye kutubwira ukuntu washyikenye n'amakanzu kugeza ubwo akwamamaza wari ukwiye kutubwira ukuntu washyikenye na Robert w'inkota izo nkotanyi ukuntu mwashyikiranye zikagira igihe zikwamamaza wari ukwiye kutubwira ukuntu mu Burayi bagutera aho kugira ngo ubwire polisi cyangwa se witabaze abari hafi aho ngaho ugahamagara amakanzu muri Afurika ibyo ni ibibazo twebwe twibajije uramutse ushatse kutumira amatsiko watubwira ariko icyanzinduye ni uko wabwira minisitiri wa Nyamayire akegura muri guverinoma kuko kugira ngo yifashe ahubwo arayihindura isura mbi arandura isura yayo sura yarigira mbi muri make rero nibyo nashaka kubabwira abanyarwanda abanyarwandakazi kiriya kiganiro cyarambabaje kuko ntabwo amagambo mwe mari yavuze ntabwo nashobora kuyamutekerezaho ariko byerekanye ko burya gutekereza no gushyira mu gaciro ntabwo ari ibya buri wese ikindi byanyeretse kugerageza gupfundikira ibintu bikuri mu mutima ukagerageza kwigaragaza uko utari ariko wajya kubona ukabona birasohotse utabishaka wenda ndibeshye ariko kiriya kiganiro cy'ejo bundi cyatumye nibaza byinshi rero ngira ngo abantu bajya muri politiki ni byiza kuyijyamo ariko igihe umaze kujya muri politiki wageze muri wa mwanya washakaga ntabwo ukiri uwa famiye ntabwo ukiri uwawe uri uw'igihugu cyose iyo wimvuga igihugu cyose ni abaturage bose
gerageza kwitwara ku buryo abantu bose bakwibonamo gerageza kwitwara ku buryo utagira abo wanga icyo gisantima zawe uzigumenye iwawe mu rugo iyo ugeze iwawe mu rugo ariko ugire kuri place publique ntabwo ari ukuri kuri YouTube ngo ni yawe ariko abantu barakureba iyo uvuga baravuga bati ministre mwemeye yaravuze mutige amatwi twumva ibyo ministre mwemeye yaravuze icyo gihe rero nawe ugomba kwitonda kuko ibyo uvuze nibyo bibesha agaciro mu bahanga bavuga ko hari uburyo bwo kugira autorité bubiri hari autorité uhabwa n'umwanya ufite aribyo bita autorité de droit ariko hari autorité bita autorité de fait uhabwa n'uko witwara n'amagambo uvuga iyo autorité de fait niyo ifite agaciro kurusha autorité de droit kuko autorité de droit bagushyira hari bati ni ministre otomate ukayibona ariko ati mwe muretse twumve ibyo avuga mwe muretse turebe uko yitwara aha aho rero niho ruzingiye ntawe ngiye kugira inama ntawe ndusha ubwenge ariko nyaboneka abantu bari mu myanya cyangwa bashaka kuyijyamo icyo kintu mujye mukibuka ko igihe muri kuri ku Rwanda abantu barabareba kandi bareba ibyo mukora kandi bareba niba koko mutanga ikizere bashobora kubagira ikizere murakoze mumfashe dushimire nyakwa padiri Nahimana ko iki kibazo arakitaho kugira ngo arengere guverinoma ye ikindi cya nyuma ntashobora kwibagirwa ndagira ngo nihanganishe abantu bababajwe n'amagambo mwemeye yavuze cyane cyane abari muri kira kiganiro hari umudamu nabonye ndetse wanarize kubera ayo magambo kubera amateka mabi yamubayeho arongera bayamusubizamo nuko babara kabiri ibintu akanza akora afatanyije na mushiki we Mwemayire ni kimwe no gufata inkota ugashigisha mu gisebe kitari cyahonga nyaboneka abanyarwanda abanyarwandakazi nimurekeraho abanyarwanda barabaye bihagije nikomeza kubashingura umutima murakoze.